Ari n'ikibazo cyabajije company kubera iki Marshall Real Estate yahisemo Yago cyari we yahaye kibanza. Kwishyuza impano nongere ngagarukeho wenda arako ntari nasobanuye. Nkuko nibabwiye negereye company turaganira dusaba imbabazi. Kubera ko nabwo numvaga nkwiye gusaba imbabazi ngiye na company yagombaga gusaba imbabazi kubera ko ari amakosa yari yakoze. Iyo mpano muvuga ko ntagombaga kwishyuza yakorewe press conference haranamamaza habamo igikorwa cyo kwamamaza. Murabizi ko kwamamaza bihenda. Ubwo bibaye ngombwa ko mbabwira utuntu twanteye gukora kari ya gatweet. Siko kugira ngo tubone n'udutitiri nkahita mbatamo. Sasa company mwibuka ko yaje muri press conference yari ifiteho banner. Company yaje mu gitaramo izamuka kuri stage itanga ikibanza. Hari abantu bahise bayizera bavuga ati iyi company ni fresh kandi koko ni nabyo bafite abantu bamaze gukorana nabo kandi mu buryo bwiza bahita bayoboka company. Sasa nanjye nashyizemo kari akantu kugira ngo company yikangemo ariko bavuge bati VP kuki uyu muntu tutamuha ikibanza kibere ko baramamaje kandi kwamamaza birahenda. Imana kandi iranishyuza irishyuza ushobora kugira ariko yanka wamaye warayibaze. The Choice Live. Tubahaye ikaze kuri The Choice Live Rwanda bisanzwe ni Babu Rwanda nizere yuko mumeze neza cyane. Nanjye meze neza kabisa. Ndashima Imana turi hano kuri Hotel Onomo hagiye kubera press conference cyangwa ikiganiro n'itangazamakuru aho Yago Pondat agiye gukora ikiganiro n'itangazamakuru ari kumwe na Marshall Leo Estate akaba ari company yamusupportinze muri concert ye yakoze amurika album Suwejo ndetse kandi baza no kumuhereza impano y'ikibanza biza gutera saga kuri Twitter ubwo Yago yarekaga kuri Twitter abazi ikibanza cye ndetse akaza no kuvuga ko ino company ishobora kuba iscamming aba diaspora ngira n'icyo aho ngo yarimo arasubiza umuntu bita Chita akaba ari we byavugwaga yuko ari we PR w'ino company ya Marshall Real Estate. Hanyuma nyuma yaho rero hagiye habaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye ibitangazamakuru birandika inkuru ku gihe barandika bati Marshall Real Estate yavuze yuko nta batahangana na Yago cyane yuko batahangana n'umuntu udafite icyo guhomba ni ibintu byinshi tugomba kohereza muri no press conference ni ibintu byinshi bigomba kuhabera cyane ko amakuru avuga yuko bagiye kumuhereza ikibanza cye ndetse bakanamugira brand ambassador wino company. Ni Babu Rwanda ariko nago nabura kukwibutsa yuko ugomba gukora subscribe kuri The Choice Live kabiri kubera yuko The Choice Live ya mbere cyarimo ibibazo ifite ibibazo ariko amakuru ibintu byose biganiro byiza tuyatubihereza kuri The Choice Live 2 ku Isibo TV ni kuwa kabiri kuwa kane ndetse no kuwa gatanu saa 11 kugeza ku isaha isa moya hanyuma kandi ku cyumweru tuba dufite Sunday Choice Live guhera ku isaha isa 3 kugeza ku isaha isa 6 ntuge kure reka tugende twinjire muri press conference turebe what is going on. Ana mpamvu njye ubaha ikaze nitwa Nkuru Nziza Kateri Safi ngiye kureba ino press conference kumwe n'aba bantu mubona kuri pano ngiye gusaba mugenzi wanjye Chita kugira ngo ankorere introduction y'aba bantu bari hano hanyuma anatubwira impamvu turi hano impamvu twatumye itangazamakuru nka PR wa Marshall Real Estate. Murakoze cyane. Murakoze njyewe nihereyeho nitwa Julius Chita nitegeka nkaba ari njye ushinzwe ibikorwa bifite aho bihuriye n'itangazamakuru cyangwa se na communications muri Marshall Real Estate. Abo turi kumwe hano bose turabahereza microphone banze babibwire hanyuma kategori staff akomeretse. Murakoze ndabasuhuje mwese nitwa Emmanuel uje kuvuka nkaba ndi umuyobozi mukuru wa Marshall Real Estate mu Rwanda no muri East Africa. Murakoze. Yeah, you already know my people out there. Yari mkomi ya God Bad Boy Shata kula believer champion Monster Conqueror Ferrio. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, boom! I'm Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza, a number one rapid test boy. I live the life I love and I love the life I live. Yago upon that, number one baddest. Hello, I'm called Safari Agaber. I'm a new manager of Yago Media Network. I'm a chairman and CEO of Subway Canada, it's located in Canada. So we are partnering to take this to global network where it's going to be broadcasting from Canada mainly. So, barakoze cyane aba nibo tugiye kuba turi kumwe nabo kuri pano impamvu nkesha tuzonyine zitumye turi hano. Impamvu ya mbere ni ukugira ngo tubagaragarize ibikorwa bishya bya Marshall Real Estate
mpamvu ya kabiri ni ukubagaragariza umufatanyabikorwa mushya dufite ugiye kuba brand ambassador wacu and then impamvu ya gatatu ituma tuza kuba turi hano ni ukugira ngo ibintu byose buriya bajya bivuga neza n'inyandiko yo n'amasezerano aba ari ikibazo ni ukugira ngo dusinyane amasezerano y'iyo mpamvu itumye twarahisemo ko ari bo tugomba kuza gukora so mu magambo makeya reka subize Chita umwanya mwiza wo kugira ngo tuganirize Chita uratubwira kuri ibyo bintu minota ni mikeya kuko dufite ikiganiro kitaza kurenza iminota 20 muri 20 ubanza itanu maze gushira sikaje 15 maximum nk'uko Kate abivuze impamvu ya press conference y'uyu munsi ni ukugira ngo habeho imikoranire myiza ijyanye n'iyo n'ubundi Marshall Real Estate yagize nka kampani ishyira ukuboko cyangwa se ishyigikira ibikorwa by'umuhanzi ya Go Conduct ndetse murabyibuka ko ugaheruka gukora igitaramo Suwejo album launch cyabereye muri Kigali mu mpera z'umwaka ushize wa 2023 turi bamwe nka kampani yari yateye inkunga ndetse si ibyo gusa cyane ko ari na kampani yamwemereye impano bitewe n'urwego ahagazemo mu muziki w'u Rwanda uburyo yazamutse mu gihe gito mu gihe kitarenze umwaka ahita amurika album yanitabiriwe ku kigero gishimishije ariko mbere yuko dukomeza ijambo iryari ryo ryose ndagira ngo bafatanyabikorwa abanyamakuru muri hano tubanze dukomere yago amashyi ku bikorwa by'indashyikirwa amaze kugeraho mu muziki kumukomera amashyi muri uyu mwanya rero nk'uko yabibwiye yitwa uje kuvuka Emmanuel akaba ari we muyobozi w'ikigo cyitwa Marshall Real Estate Developers hano muri East Africa ariko by'umwihariko hano mu Rwanda cyane ko ifite amashami atandukanye ku isi harimo nayo muri iyi minsi tuzafungura mu bihugu birimo South Africa ndetse na West Africa na North byo wenda tuzatangaza mu minsi iri imbere nagira ngo umuyobozi mukuru w'ikigo adusobanurire ibijyanye n'uyu munsi hanyuma tuze gukurikizaho gahunda amasezerano arahari yago ari businye ndetse n'umuyobozi ubwo ibijyanye n'ibyumvikano hagati y'impande zombi urabona ko byabaye companies urabona ko yago afite manager we Safari nawe arahari hanyuma hazi ko gahunda yo gusinya amasezerano n'ikibanza yemerewe nacyo kize gutangwa ku mugaragaro imbere y'itangazamakuru umwanya n'umuyobozi murakoze cyane imbere na mbere ndagira ngo mbanze ishimire yago nk'umuhanzi ku giti cye nanashimire by'umwihariko itangazamakuru mwese muri hano mwagize neza kuza kugira ngo dufatikanye muri iki gikorwa njye nk'uko nabibabwiye nitwa Emmanuel uje kuvuka nkaba ndi umuyobozi w'iyi company kubw'ijambo mfashe ni ukugira ngo by'umwihariko ku munsi nk'uyu tumurike cyangwa se dushyikirize impano ya gopondati nk'umuhanzi y'ikibanza twamwemereye ariko haniyongereho amasezerano mashya yo kuba ari brand ambassador wa Marshall Real Estate nk'umuhanzi ibi rero umuntu ashobora kwibaza ngo twashingiye kuki duhitamo ya gopondati ni bimwe mu byo tureba mu ntego za Marshall Real Estate dushyize imbere cyane cyane guteza imbere urubyiruko guteza imbere ubushobozi bw'abatoya kugira ngo twubake ejo hazaza yago rero numwe mu bahanzi bafite characters zigaragaza aho bavuye naho bageze uyu munsi mu gihe gishoboka gitoya kandi nanone mu bahanzi babirivinga mu mbaraga zabo mu gukora cyane no kuba societe mu by'ukuri imukurikira uyu munsi nivuga ngo kuri social media z'abahanzi yago niba competitinga mu gukurikirwa cyane kuri social media ziwe zimwe na zimwe izi ni zimwe mu mpamvu nka company aya mahirwe tuvuga ngo tuyabone mu gukorana nawe nawe yagire mu gukorana natwe ikindi kiri bukurikireho mu gutoza nanone umuco wo gufasha mu banyarwanda twahisemo nka yago kuba yaba brand ambassador w'ibikorwa dufite muri Marshall Real Estate byo gufasha abaturage batishoboye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda aho uyu munsi turi bumurike inyubako twubakiye umwe mu baturage batishoboye mu karere ka Bugesera abo bose tubahitamo tubifatikanyije n'inzego zitandukanye akarere ka Bugesera umurenge akagari icyo nacyo ni gikorwa ni kimwe mu bikorwa turi bumurike ariko nanone tumurikira abanyarwanda ese Marshall Real Estate trends cyangwa se ibidasanzwe ubudasa ifite itandukaniyeho n'andi makampani n'ubuhe ubu uyu munsi ibyo dukora bijyanye no kubaka kugurisha amazu
kugurisha ibibanza ni ibintu biri common abanyarwanda bamaze kubimenya ariko nkagashya ku munsi umunyarwanda ashobora kwitega nuko ubu muri Marshall Estate dufite product yo kugurisha ibibanza umuntu akaba ashobora kwishyura muri installment sinzi niba abantu babyumva neza kugura ikibazo ukakishyura muri installment ni ukuvuga ko uyu munsi uraza muri Marshall Estate ugasinya contract tukaguha ikibanza niba ikibanza gihagaze miliyoni 5 ukishyura miliyoni 1 n'igice andi mafaranga asigaye ukazajya uyishyura mu gihe buri kwezi mu gihe cy'amezi 10 mu gihe cy'umwaka iyo rero ni product nshyashya ibayeho mu Rwanda ni muri rwa rwego twavuze ko dushaka guteza imbere urubyiruko abanyarwanda iyi ni product kenshi yagiye ibaho kuba umuntu ashobora kugura inzu cyangwa yagura ikibanza ariko akabicisha muri bank ugafata bank ukayiha mortgage icyo kintu giye kugura akaba ari kugurira ubwo butaka cyangwa inyubako muri Marshall Estate iyo rero iyo product uyu munsi turayirochize ku mugaragaro hari ama site tugiye gushyira hanze uhereye uyu munsi nyine abantu baraza kugenda babireba aho ushobora kuza kugura ikibanza ukakishyura mu byiciro hari ni product tumaranye iminsi nayo twagiye tuyivugaho iyi bibanza biri affordable aho kuva kuri miliyoni 2,800,000 ushobora kugura ikibanza iyi product yo irimo namahirwe kuba iyo umuntu aguze ikibanza ahabwa card ahabwa ikarita igaragaza ikibanza aguze na code imuranga nk'umukiriya iyo abantu bose baguze muri iyo site tuvuge niba harimo ibibanza 100 bamaze kugura hari ikibanza kimwe kiba gisigaye nimero 3 nuvuga ko ibibanza 101 ikibanza cya 3 ariyo nimero 3 iteka muri izo site kiba kigomba kuzatsindirwa n'umunyamahirwe umwe ababikurikiranye kuri Radio Rwanda barabibonye na kuri Chita Magic no kuri YouTube channel zacu ayo makadi y'abantu 100 baguze ibibanza turayafata tukayashyira mu mashini imashini ikayakaraga umuntu umwe upfutse mu isura agakuramo kadi imwe tukayishyira hejuru namba yatsinze mu bantu 100 baguze ibibanza uwo muntu aba ari umunyamahirwe watsindiye ikibanza muri iyo site ibi ni bimwe mu kongerera ubushobozi abantu bakeneye gutura twubaka u Rwanda rw'ejo hazaza ndashimira cyane inzego z'umutekano ndashimira leta y'u Rwanda ahari amahoro habi byiza ahari umutekano iterambere ririhuta niyo mpamvu ubona dukataje imbere mu iterambere dusigasira ibyagezweho kugira ngo nk'urubyiruko turebe target cyangwa se turebe future y'igihugu cyacu mu gihe kizaza ibindi kubijyanye n'itangazamakuru n'abantu dukorana hafi n'abantu bahora hafi ya Marshall Estate n'abantu bazahora hafi ya brand ambassador wacu nk'ayago nk'umuhanzi mushya ugiye gusinyana natwe amasezerano ndabizeza ubufatanye ndabizeza gukorana bya hafi ubushize twatangaje ko tugiye gushyiraho site umunyamakuru azageza kuguramo ikibanza agahabwa ikibanza ku giciro gitandukanye n'icyundi muntu wari we wese ariko icyo gihe dufite ibyo tuzashingiraho komite yanyu nk'abanyamakuru dufite icyo tuzabasaba kugira ngo tugire proof igaragaza ko uwo muntu ari umunyamakuru koko tumukorere discount iyi discount nayibasobanura impamvu tuzayikora nuko mu buryo bumwe cyangwa ubundi Marshall Estate bakeneye kandi nimwe mukora kwamamaza ibikorwa byacu bya buri munsi icyo rero discount dukora ni nk'iki kiguzi kuri service muduha ibyo rero hari n'izindi project zihari abamotari ndabakangurira ko dufite motar estate aho tuzajya duhereza abamotari ibibanza biri affordable n'amazu ari affordable ku bushobozi bwabo kuko ni bamwe mu bantu twasanze bafite contribution ikishoboka cyangwa ikenewe mu byo dukora ni byinshi rero ubu ndibaza igikorwa twagitangira bari buze ko bafite ikibazo baraza kubona umwanya tubasobanurire murakoze kirango go session y'ibibazo iraza kuza nyuma dushobora gusinya amasezerano then bari cyo abanyamakuru bifuza kumenya kirenze icyo ngicyo twaza gutanga uwo mwanya kuko press conference yo ntabwo iri buze gutinda bitewe n'ibihe abantu barimo hari abagiye kujya mu zindi gahunda content ziracyakomeza byumvikane ko uwo mwanya tutagakwiye kuba tubarira ahubwo twakwiye kuba tubarivera kugira ngo namwe mukore gahunda yanyu mu gihe rero bari kwitegura hariya hano hari bana tubona hano yanditseho no more funds hano hari code ihari ndiye gusaba umurongo muri onomo kugira ngo ambwire impamvu umuntu muri busitani hano biragenda gute muraho neza turabasuje cyane nyuma yago muri izo zinuri bari kujya nakuzana ndi efani bishop kwaza mu rundo mote iyi bana mureba hano yitwa onomo funds iyo usikanye hano ukinjiramo ukandikamo nomero yawe na email yawe uhita ubona notification iyo umaje kuyibona urayaseretinga and then warangiza ukaba waye umufana wa Onomo Funds iyo notification
urayituzanira hano kuri reception ukabona discount. Ubona discount ya 10% muri room, 10% food, na 10% free drinks. Onomo is good for you. Smile Africa, you are most welcome to Onomo Hotel Kigali. Murakoze cyane. Thank you so much. Emi baba ari cyo kibazo uti? Ngo mukobwa bari mu So, did you manage to do this? I have a hunger. Uyu munsi aragihawe ku mugaragaro nk'uko ano masezerano y'umuganyamoze ikibanza ni igihe gifite ikintu ushobora kuzuza icyo ushaka cyose niyo mpamvu nawe nabaje ngo uranye umunsi abantu mushaka ibibanza muracyo kwacita byoroye tuve mu manegeko abashaka ibibanza cyaya ngo abantu basinyatire twashyira hano hejuru yago twasinyira hano kugira ngo wenda signature ni ikintu gikomeye sinyurwa ni mu ntamo nyine Thank you.
Igikorwa gikurikiyeho nyuma yo gusinya amasezerano iki ni icyangombwa cy'ubutaka kibanza ikibanza ni mu mujyi wa Kigali Gasabo ukoma amashyi guys Murakeka ko badutuburiye se. Ebana niba badutuburiye ndabivugaho mu kanya mu gihe. Iriya ni kopi ya. Dufite rero iminota mike cyane ndabona janvier mon grand batatu bane batanu turahera kwa janvier akurikireho uyu akurikireho freddy yamenyawe maniga kondat guys ibibazo tubifuza ko tubidirectinga n'ubundi ku cyo turi kuganiraho hano kugira ngo ducunguze uburyo umwete ni ukuvuga ngo ibintu tuganiriye hano ni amasezerano ko tugiye kuva hano abashoboka tugiye kuva hano kugira ngo tugire Nyamata aho tugiye kumurika inzu n'ubundi twubakiye umwe mu batishoboye i Nyamata dufite rero iminota mike cyane buri muntu afite wenda umunota umwe n'igice kugira ngo byoroshye Jean Pierre Hanyuma be yayo iribaza se ikibanza bamuhaye mu Karere ka Gasabo gifite agaciro kangana iki ni ikibanza cyo guturamo bisi ubwinshi mu byo Kigali rusanga babanza kumenya aho bazatura niyo naho gutura aho guhinga ni ikibanza kiri ku buso bungana iki hanyuma kuri Yago umuntu yakibaza niba kuba ugizwe Rwanda Ambasada bidaturutse ku gitutu washyize kuri kampani na kampani ikabitekerezwa ko afata ariko noneho ingorane nabonye na kampani mukora rimwe mwa petiye yari yasigije ivuga ko ibyavugiye mu gitaramo ntaho bihuriye hanyuma yego uyu munsi umuvandimwe uri ku ruhande ni manaja mukorana gute ni manaja w'ibihangano tugire kapishoni kuri icyo kintu hanyuma macisha ikindi mu masaha ari imbere mbaza kugaragaza iyo nzu mwubakiye utishoboye ni igikorwa mwakoze mu gihe kingana iki cy'amafaranga angana iki mwavunitsemo mugeze Thank you so much. You are causing the time. Straight to the point. We are going to get to the point. Ariko ubuyobozi arakivugaho ikibazo cya kabiri wabajije yago impamvu yemeye kuba brand ambassador niba bidaturutse ku gitutu cy'ibyavuzwe kuri social media we yanditse icya gatatu arabaza icyo gikorwa cy'inzu amafaranga cyatwaye n'impamvu kampani yagiteguye hanyuma amashyira twongera brand ambassador umwaka umwe imyaka ibiri cyangwa itanu
brand ambassador impamvu twamuhisemo nabivuzeho nabisobanuye hanyuma igihe asinye kuba brand ambassador ni igihe cy'amezi atatu angana n'igihembwe ariko avugururwa bitewe n'impamvu nkuko nabivuze yago n'umuhanzi munini kugira ngo uzamukonvinke asinye contract y'umwaka biragoye twe nka company nibyo twifuzaga ariko we kubera ibyo ateganya ashobora guteganya ko habamo challenges yongera niyo mpamvu twasinye contract y'imyaka itatu ariko muri iyo myaka itatu ibyo agenewe amezi atatu sorry muri ibyo tumugenera hariho uburyo bw'amafaranga ahoraho ku kwezi transport aho yajya mu bikorwa byose bya company nibyo twuzuzagaho akakanya n'amatike y'indege ndetse na accommodation mu gihe ibikorwa bya company byaba bigiye mu bindi bihugu dukoreramo kubijyanye n'icyo wabazaga kinzu tugiye kumurika agaciro yatwaye ibi byo ntabwo turi mu bitangaza akakanya kuko ni imibare yagiye ikorwa dufatikanyije n'inzego z'umurenge wa Nyamata nibo babikurikiranaga twe twatangaga amafaranga akaba ari bo bakora ibyo bagomba gukora ibyo rero tuzabihuriza hamwe nabo mu yindi launch izakorwa y'akarere kuko akarere nako gafite gahunda yo kuzalaunchinga amazu yose yubatswe kuko ntabwo ari twe bafatanya bikorwa gusa bubatse harimo na polisi n'izindi nzego ubwo byose bizatangarizwa rimwe ikindi waruvuzeho ni ku kijyanye n'ikibanza nicyo twemeye muri show nk'impano twamugeneye navuze ko kiri mu karere ka Gasabo izindi detaye buriya zireba uwahawe impano na management yiwe gusa iyo umuntu atanga impano ihwanye na standard izo wabazaga ahantu hashobora kubakwa kandi yarabisuye yabonye uko bimeze hari kindi nicyo navuze yago uyu munsi ni brand ikomeye kandi nini niyo mpamvu yanze ko aduhe igihe kirekire gishobora gusubirwamo ibijyanye no kuba yakorana n'andi ma company hari clause irimo ibigena muri contract igomba kubahirizwa buriya nibigera igihe nabyo nanone itangazamakuru mu bamu muri hafi nk'umuhanzi ashobora kuzabisobanura nanone iyo tuvuga agaciro k'ikibanza aka kanya ntabwo dushobora kubigaragaza hano ariko ikibanza muri Gasabo waha mu umuntu impano ni value iri hejuru ya miliyoni 20 cyo guhingwa n'icyo guturwamo nako yakabaje nibyo navugaga ko utaho umuntu impano ituje standard agomba kuba ari ahantu ho guturwa kuko ni umuhanzi ntabwo ari umuhinzi okay nanjye ibibazo byanjye nabyumvise ntago ndi bukoreshe microphone nta kibazo ndavuga mu byumve kuko nta nubwo hariho brand yanjye kandi nanjye mfite brand so turagusobanura impamvu nge rero first of all ndabanza gushimira ubuyobozi bwa Marshall Real Estate nshimire team yose nshimire iyi press conference kuba yateguwe namwe mbashimire itangazamakuru kubera ko mutari hano nago twaba twiciye hano twaba dukora iki ngo twaba turimo kwikira igitatu gaseka ndabashimiye cyane mwarakoze n'uyu munsi kandi muracyakora icya kabiri rero kubijyanye na nibibazo Janvier Dr. Nayubu kubibazo yarabajije njyewe niba ndi bubyite igitutu ntabwo ndi bubyite igitutu kubera ko yavuze ngo ese kuba brand ambassador cyaba ari igitutu naba narokeje cyangwa narateye kuri company nabwo ariko bimeze company hari amakosa yakoze ariko nanjye hari amakosa nakoze hano niyo mpamvu nababwiye ngo ntituze kujya kure y'ukuri tuze kubwiza abanyarwanda kuri kuko bino bintu byagiye byageze kure bamwe baravuga bati ntabwo yarakwiye kuzana ibijyanye n'ikibanza yahawemo impano kuri social media tugira n'aba PR badusubije aribo bacita bituma nyine bigera kure cyane bamwe baravuga bati se ibi ni ibiki bamwe baravuga ngo ni prank ndagira ngo mbivugire imbere y'izi kamera zose ziri hano ni nyinshi ndimo ndazibona nta pranka nimwe njya nkora abantu babyumve neza mbivugira aha umunsi nakoze prank nabwo nzavuga ati nabatayemo aga prank
ariko kuri ino nshuro nta prank ngiye ndategura ngiye nka yago ngo vuge ngo ngiye gupranking abanyarwanda kubera ko ngiye abantu bankunda nago nzi aho baherereye sinzi niba ari abasaza sinzi niba ari abakecuru sinzi niba ari urubyiruko sinzi nibyo bakora uretse kuba nkiri ikiganiro kuri yago TV show abantu bakagenda bakakireba nkabona bakirebye ari benshi ariko mu byukuri nago nzi ngo abo bantu baherereye niyo mpamvu nafashe umwanzu uvuga ngo sinzigera mbabeshya kuko nimba beshye nzaba ndimo kubeshya amaranga mutima yabo niyo mpamvu nyeka ko abantu banje kuri yago TV show bari connected nange niyo mpamvu banshyizeho igitutu aho ubwo ari bo bakajya bati garuka mu biganiro garuka kuri yago TV show tukubone kubera iki ntabwo ngiye ngira ibintu bya prank kabisa ibyo bintu mu bimenye umunsi nayigize nshobora no kuzivamo ngiye nkahita mbarabura ati yari prank nkaba nkivamo ngiyewe nkivamo so rero nta prank yari irimo hari amakosa company yakoze nange hari amakosa nakoze ari nayo mpamvu ntangiye mvuga ngo ndashimira company baranyegereye turaganira nk'abantu babagabo barambira bati yago hari amakosa ari misunderstanding zabayemo hagati yacu na team yawe ariko kandi nago bikwiye kuduteranya nk'abantu babagabo siko bimeze abantu barashwana abantu bagirana ibibazo ariko kandi ntabwo kuguma mu muri line y'ikibazo ari byo bituma umuntu agera aho ashaka kugera niyo mpamvu twicaye na Rio Estate Masha Rio Estate turaganira mbasaba imbabazi mubyumve neza ko nasabye imbabazi iyi company nabo banyereka amakosa bakoze nabo bansaba imbabazi twiyeme ntabwo bivuze ko dukwiye kuguma muri uwo murongo nasabye imbabazi nka yago TV show nsaba imbabazi nka yago Pondat nabo banyereka amakosa yabo kandi kuko nabo barayabonaga ko hari habayemo misunderstanding nabo bacha bugufi dusabana imbabazi ni nayo mpamvu uyu munsi mutubonye hano kuri pano kubijyanye none n'imikoranire ni nayo mpamvu nifuzaga kubanza kuvuga gusobanura kuri ako kantu kugira ngo n'undi muntu ufite ikibazo kubijyanye nuko twaje guhuza bamwe bakaza kuvuga bati wenda ni prank yagwa ari muri prank kubw'indirimbo ye nge nago njya nkora prank kugira ngo nsohore indirimbo no fite imiziki myinshi ku buryo ndamutse nkora prank ngo nsohore imiziki ntabwo ubuse izo mbaraga se nazikura ntabwo izo mbaraga nazibona ngo mbanze ngo ngira aga prank ngo deni nshyireho umuziki ntabwo ibyo bintu mbigira kabisa abakunda ibikorwa byanjye ndabubaha baba ari benshi baba ari bakeye I don't complain naranabiririmbye mu ndirimbo yitwa Mashaga ndavuga ngo nyuzwe naho ndi sindebe iby'abandi I see some future on me sinshaka guprovinga abantu bapinga ibyo nkora no I'm not complaining. Nago nshaka guproving abantu ngo babone ko ndi umustari, babone ko ndi umuhanzi urimba neza. No. Nsohora umuziki kubera ko wabonetse. Iyo umuziki utaraboneka ntabwo ngusohora. Iyo ikiganiro cyabonetse nkibatamo. Bivuga ngo ngiye byakazi kamonetse ndagatanga ntabwo ngatanga ngende ngo nagombaga kubanza ngo kubeshya abanyarwanda ngo kugira ngo baze kureba ibyo nasohoye rero umusaza Janvier ndetse n'undi muntu ufite icyo kibazo ntabwo ari igitutu nashyize kuri company kubera ko Marshall turaziranye since tuziranye guhera 2016 niba ntibeshye akiri mu mishinga yo gukora umuziki 2017 hari umushinga twahuriyemo wagombaga kumuhuza we na Eddie Kenzo from Uganda turaziranye ku buryo narezinze issue y'ikibanza ariko mu byukuri ni amakosa nakoze nk'uko nange nabyemeye ko hari amakosa nagiye nkora ni nayo mpamvu kano kanya turi kumwe hano n'itangazamakuru hanyuma ku kindi kibazo wabajije ni management ku mikoranire yanjye na uyu mugabo yitwa Safari Agaba is a big champion is a big heavyweight is a big man I call him a big man because he's the one who supported me I met him when I was very stressed when I was very distracted aranyumva amba hafi mu gihe cyo gutegura konseri yanjye uyu niwe wishyuye amafaranga ya mbere yo kujya Camp Kigali uyu mupapa mubona hano yitwa Safari impamvu mwita big champion nuko yakoze ibintu ntigeze nkorerwa n'undi muntu kuva igihe cyose ninjire muri music industry kuva igihe ninjire muri journalism kuva igihe ninjire muri Kigali nta wundi muntu wari wakangiriye impuhwe nta kintu nshakaho hari abangiraga impuhwe bashaka kuntamo ariko uyu mugabo yangiriye impuhwe yishyura amafaranga ya mbere nishyuye venue ya Camp Kigali ahabereye igitaramo abenshi mwarimu hari mwarakoze cyane kunshyigikira uyu mugabo niwe wayishyuye kandi ntabwo yayishyuye angurije yarambwiye ati I've been following you since day one umuryango wanjye ugukunda bakureba bakunda ibiganiro byawe afite abana bakuru afite n'umujene ugiye gukora ubukwe ejo ahubwo ngira ngo araza kugira akanya ko kuza kubatumira bazashobora bazahagere rero uyu mugabo dukorana mu buryo
bwa kivandimwe kuruta inyandiko n'impapuro. Kubera ko ibyo yamfashije mbere yuko twinjira mu mpapuro biruta ibyajya mu mpapuro. Eh, kuko icyizere yangiriye akangirira icyizere tutari dusanzwe tuziranye. Tutazanga turi inshuti tutaganira akavuga ati nge nkundi byukora niyemeje kugushyigikira uyu munsi rero mufata nka namukuru wanje kuko aranduta mufata nka brother wanje nkamufata nka papa wa hano I Kigali kuko mfite umubyeyi imbyara ariko uyu munsi yambereye papa kuko naisa niyo bavuga ko nange ndi papa we rero nange fite papa wanje ni Kigali hanyuma dukorana mu buryo bwa nakwita ubwa partnership ariko iri deep iri more brotherhood more than business more than money more than feelings twebwe turi we are brothers niyo mpamvu ku kibazo Janvier yarambajije araza kugira ibyo we yivugira numu papa mukuru numu papa nubaha cyane ariko nanakunda araza kugira ibyo yivugira imikoranire yange nawe rero ni imikoranire ya brotherhood more than anything so straight kuri we kugira ngo wenda in few minutes answer the question sure, sure. Manager manager business ni okay afite uyu mugabo afite company itwa Softech araza kubyivugira iyo company ishipinga ibintu kuva muri Canada no muri America biza hano muri Africa by'umwihariko East Africa and West Africa hanyuma tukaba dufitanye imikoranire mu buryo bubiri nka Yago TV show hari ibyo aza kuvuga agomba gushora muri Yago TV show nibyo agomba kuyikoramo hakaba na Yago Ponda n'umuhanzi kubijyanye n'ubushobozi bw'amafaranga kubijyanye no gukora video kubijyanye no kuvuga ngeshwa ku recording ndirimo ngamubwira ndashaka kujya kwishutingira Dubai akavuga ati budget nangahe ni $10,000 cyane 15 akareba niba muri budget nyine mu mafaranga hari akaba yayatanga nubwo buryo mu buryo bwa Yago Pondat n'uburyo bwa Yago TV show ibi ndaraza kubivugira ya new manager nje kujyaza kuvuga mu kinyarwanda no you can even talk in English but well, I would do it in Kinyarwanda is fine so the Yago nkuko yabivuze is more than a friend it's just a family so we've been together for a while and this is extending further than just a friendship I'm a senior entrepreneur nabonye ari ngombwa kugira ngo namufashe mu byakora mfite company Softech Canada I'm based in Canada and USA mfite apartments in East Africa shipping local media internal media and external media Yago production is signing up impamvu twanze no gufata contract y'igihe kirekire we are in partnership with the CBS it is Canada Broadcasting Corporation we go signing with Yago twamaze gusigning nabo we're going to be basically producting everything will be coming from the west basically ikinyarwanda kizakomeza kubaho ariko ibiganiro byinshi bizaba biri mu cyongereza kandi production iva muri Canada basically niyo mpamvu twanze gufata igihe kirekire kuko tutarangiza amasezerano amwe kandi umuntu ushaka gusigning natwe azajya signing na CBS so ibindi tuzakomeza gufata niyo muzajya mumba na kenshi naho naba nahari ariko umukeneye amuhiye to advise him kuko ibyo mukora byose biganisha gushaka amafaranga nima nibeshye ugurumba rero nimba bishaka uburyo bwo gushaka amafaranga mbuzi numva ari inshingano zanjye kumufasha kuko he's my brother he's my family thank you so much Matrike d'entertainer niko nitwa ku Instagram. Urabona ko ingenzi. Ari tu the point twado chambere na twazo mukire. Hari inkuru iri kugihe ivuga ngo ntabwo twajya mu mitsi na badafite icyo bahomba. Ndibaza akenshi iyo umuntu adafite icyo nahomba ari mu rushwa no kwiyahura. Ese yakunda abone ari umuntu udafite icyo nahomba ku buryo yabigoye guhangana nawe. Ikindi kibazo cya kabiri ndakibaza Yago ubwo ndajya kuri Twitter nagezeyo ndabona ari wowe muvugizi wa kampani nunguye cyane no kuba ibyo uvuze byose nta na kimwe narinzi ariko kuko wiyemeje kubeshya ngaho uhangana nawe wa diaspora murimo gutumburira no kubibutwaro njyewe negereje igihe muzatangira icyo kibanza yamayago supadragoza ari ikibazo cyane nagitako bagoye mu kanya na brand ya Twitter baravuga ati wanjye sinaye kujya n'abandi abandi bayikoresheje hanyuma no muri Twitter yawe uvuga ko barimo gutubura aba diaspora
kugira ngo n'undi muntu uza kubibaza we nabyo musubije, nta hantu na hamwe bihuriye
ibya business za Chita niza yago ntaho biburi ahubwo ni yago pondat umuhanzi ndetse na Marshall Rio Estate kandi ni ikigo nkora mwenda ibindi abantu babimenye njye muri company mu byo nkora ni ibijyanye nitangazamakuru cyangwa se communication ntabwo njye nshinzwe sales ntaho mpurira n'amafaranga y'abakiriya cyangwa n'ibindi byose ndimo nk'umuntu uvuga company mwitangazamakuru nkuko nicaye aha hanyuma ibijyanye na payments z'abakiriya cyangwa ibyangombwa byabo njye ntaho mpurira nabyo mu nshingano hari undi wabashije kugira ngo dusubire inyuma reka mubaze kuri cyo yego niba uvugira company y'ubyara yayo kandi Marshall Rio Estate yarakoranye nayo mu gitaramo kuva bitangiye kugeza birangiye kugeza ubu bakaba batarazi uko ikorera none se reka gusubize ikibazo wenda ubajije nacyo kiragaragaza ko ushobora kwenda utakurikiye hano company ya Marshall Rio Estate ifite abakozi bagera hafi mu icumi hari presentation yayo twigeze tubakorera abantu usubize ibyo nkubajije hari presentation y'abakozi twabakoreye none se the big man uri hano manager wa yaro yigeze abereka komite ya business hano ntabwo ndabasubiza kuko impamvu ngiye ndi gusubiza hano ntabwo turi kubazanya one by one urakenera ko dukora umwe umwe turabyikora biragaragara ko muri kubaza ibibazo mutakurikiye ikiganiro cy'ibyo yago yavuze n'ibyo manager we yavuze ndetse n'umuyobozi wacu hano ntabwo twaje muri kwishyura muzima guys ndo bashyigire na reka oda please reka tuganire press conference umwe ya gatara kugenda ihangane gato ihangane gato ni ihangane gato ihangane gato subize kubera ko nemba turi hano reka ikibazo warubajije n'ejo n'umunsi n'ubugazi wa gatatu uri ya gatara Guys, niwe wenyine nkeneye kuvugana nawe abandi mubanze mutega amatwi sibyo ikibazo yabajije ati se ibyabaye nk'umuntu wari ushinzwe PR wari ubizi cyangwa ntabwo wari ubizi inshingano z'uwo mwanya njyewe nazitangiye nyuma y'igitaramo sibyo uretse gato mesaje natambukije nayo nahise nkoresha konte iri ofisiye ya bizinesi ntabwo iyo nari natambukije yari guseka bivuze ngo byakozwe mu buryo ya konti personnel ndetse bikorwa na konti ya business ikindi kugira ngo press conference itaza gutwara umwanya cyangwa abantu bataza kubaza ibibazo bitari ngombwa kubera harimo abatakurikiye ibyatangajwe mbere yago yavuze ko yegereye company asaba imbabazi company nayo imusaba imbabazi ku bitaragenze neza muri communications ntabwo turi bujye muri details cyangwa tubimvishe amajwi yuko byagenze company yicarana yago ngo baganire kuko hari management zombi ari naho havugiwe iby'imikoranire umuyobozi wenda araza kubisobanura aho usigaye reka ngire umucyo ntanga kucyo Chita yarasubije iyo abantu bari muri societe habaho kutumvikana kenshi birasanzwe ikibazo rero ntabwo ari ukutumvikana ahubwo ikibazo ni uburyo mwakemuye ibibazo byabayeho uyu munsi muri twe nta n'umwe uhagaze aha kuri kamera cyangwa wicaye hano udafitanye ikibazo n'umuntu rero ubugabo bwa mbere ntabwo ari ukutakigirana ikibazo n'umuntu ahubwo ubugabo bwa mbere ni uburyo wakemuye icyo kibazo ubu Rwanda turi mu minsi ijana twibuka abacu bazize jenoside yo mu 1994 turi mu bihe by'ubumwe no kwiyunga turiyunga ibibazo byabaye rero kwiyunga ntabwo byarangiye n'uyu munsi uwo tuzagirana ikibazo uzagirana ikibazo na mugenzi we azaha umwanya kwiyunga kuruta gukomeza gukurura ibyateza ikibazo urakoze cyane bunda kugira ngo wahita ubaza ikibazo na Chita agahita cyandika then mugasubiza ibyo ngibyo agiye kubisubiza ikibazo cya mbere
ibyabashijwe nirangira turaza kugira umwanya umuntu kene kuganiriza wenda yago ku giti cye bavugane bakore cyangwa kene kuganiriza manager cyangwa kene kuganiriza uje kuvuka Emmanuel cyangwa se kene kuganiriza nange ikibazo cyitwa Patrick wo kuri Instagram yabashije kuvuga ngo yatangaje ko yakotize article yakozwe na igihe avuga ngo company yari yatangaje ko yago adafite icyahomba yongeraho nibindi gihe ntari busubiremo ati ni gute Marshall Estate igiye gukorana n'uwo muntu udafite icyahomba ikibazo yabajije yago yabajije avuga ku byavuzwe byose niba aravuze ko company ari abaskama nabona ari ikibazo gisa n'icya Fred wo kuri MIE avuga ati niba ari company ari abaskama ni gute yemeye gukorana n'abantu ngo baskaminga abantu ubwo bigiye kugenda gute yagiye gufatanya nabo ibintu nk'ibyo ngibyo ndumva ibyo bibazo bibiri byabanza gusubizwa hanyuma hari n'ikindi Fred yabajije uburyo Marshall Estate Developers iri gukora advertisement kugira ngo abantu bayimenye babinakeze tubanze ibibazo bisubizwa n'ubuyobozi murakoze cyane ndabigarukaho ariko mu magambo ahinnye ndagira ngo mbwire buri wese uri hano n'udukurikira ko iyo wihaye iterambere muri wowe abagushyigikira mu iterambere baba benshi baba bake ariko abagukasa baba benshi ibyo bishatse kuvuga iki Marshall Estate ibyo dukora biri mu nyungu mbere na mbere z'abashoye imari muri icyo kigo ariko nanone biri mu nyungu z'abanyarwanda ubihakana we ntabwo turi bubijyemo mu mitsi ahubwo araza gukotinga avuga uko abyumva kuko ni uburenganzira bwa buri wese kucyo yarabajije cyo kuba company ishobora kuba ifite ibyishinjwa ibyiregwa byasa naho ari scamming ubundi guscamming umuntu abazi icyongereza nimuza kubireba ni mu buryo ushobora kwihesha ikintu cyawe mu buryo bw'imbaraga cyangwa se bw'amanyanga ariko bikaza kurangira address wakimpereyeho umbuze kuko umusikama ntabwo yigaragaza ibi rero ni bimwe mu byo tugomba kwiga nka public kumenya amagambo no kuyatandukanya icyo rero scam icyo cyavuyeho ahubwo icyo subiza ni mu buryo umuntu ashobora kuvuga ko hari umudiaspora wagiranye ikibazo na company ibyo nabivuzeho ko ikibazo kigoye ushobora kugirana n'umuntu ikibazo ariko uburyo wakoresheje mu kugikemura nibwo buba buguye amasosiyete yose tuzi akomeye ku isi nta nimwe itari mu kibazo n'umukiriya runaka iyo ikibazo kibaye raised kigiye hanze wowe ubyumva ikosa uhita urishyira kuri company kuko niyizwe ariko ubigiye mu mizi ushobora kumenya niba n'uwo muntu uburana nawe ibyo aburana koko bifite logique icyo tubereyeho rero ntabwo ari ukwexpose amakosa yacu nayo umukiriya ahubwo icyo tubereyeho ni ukwegera umukiriya wagize ikibazo tukamusobanurira uwo ari we rero wese mwaba mwarumvise muri media avuga ko twagiranye ikibazo ibyo byahawe umucyo kandi byarakemutse mu buryo bwose bushoboka ikindi icyo ngeri yakubajije icyo bavuga kuri interview yakozwe ku isango ivuga ko umuntu adafite icyahomba
nibyo nanone nasobanuye ko abantu mukumva cyangwa gushaka kumva ikintu neza ni byiza ko wumva interuro yose n'ikiganiro cyose aho kugira ngo wumve ijambo rimwe nuva ko umuntu wafashe iryo jambo ntabwo yakurikiranye ikiganiro cyose icyo twatangaga ni urugero umunyamakuru yabajije avuga niba twiteguye gushyira Yago mu rubanza muri ribo icyo yabajije niba dushobora kumushyira muri ribo no kuvuga ko icyo twagaragaje ni igihombo twagira mu kujya mu manza ni igihombo Yago yagira kujya mu rubanza twese rero ntabwo dufite umwanya wo guhomba udafite icyahomba niwe wajya mu rubanza ubu rero nubyitiranye na Yago kandi atagiye mu rubanza twiyunze niyo ya misunderstanding twakomeje kuvuga udafite icyahomba yajya mu rubanza ariko niba ngewe ntinya guhomba na Yago gatinya guhomba niyo mpamvu turi hano mu mikoranire hari kindi kibazo cyanjye kiragira kiti nakomeje kuvuga ko turi mu minsi ijana twibuka genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ibi rero ni ubutumwa bari bansabye kongera gutanga kugira ngo abantu babyumve neza ko hari imyitwarire ituranga muri icyo gihe ko hari n'ibikorwa bituranga ari nayo mpamvu muri Marshallio Estate muri iki gihe mbabwira ko ariyo mpamvu twashyize imbere mu kubakira amazu abatishoboye no gukora ibindi bikorwa by'urukundo nanatoza bari hano n'abadukurikirana ko tugomba kurangwa n'umutima w'urukundo n'ibikorwa byiza arakoze kuri kano kantu n'ubundi asa nahatanzeho umucyo hari igihe dukoresha wenda rimwe na rimwe imvugo atari uko tubizi cyangwa tutabizi kuko nitwajya mu mwanya wo kumenya niba ubizi cyangwa utabizi ariko imvugo ikoreshwa niyo n'ubundi akosoye ni genocide yakorewe abatutsi mu 1994 so ako kantu kagende neza niba yanabivuze uko bitari ni genocide yakorewe abatutsi mu 1994 we akaba yari yavuze ko ari mu gihe twibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi hari ikibazo cyabajijwe Yago mu byo dusaba turasaba ko twumvikana ahantu turi murabona buri wese abajije ntabwo twari hari ibibazo mwabajije Yago duhere ku byabajijwe n'uwitwa Patrick yamubajije kuri ya tweet uwitwa Fred nawe ayibazaho uburyo agiye gukorana na company ngo yaba scammers uwitwa Virus cya mbere yabajije n'icy'agaciro ka contract mu buryo bw'amafaranga umuyobozi aragisobanura hari ikindi yabajije Yago ko hari abantu bamufashe nabi ku buryo yitwaye kandi yari yemerewe impano n'ikindi cyatomba Yago abanza asubize ku bijyanye na n'icya Patrick abazi impamvu wanditse iriya tweet okay murakoze nari nabivuzeho ndetse na Marshall yakomeje kubigarukaho ikintu gitumye turi hano kozi yacu ishobora kuba imaze icyumweru ibayeho cyangwa ukwezi ibayeho cyangwa abiri ibayeho ariko kandi mwibuke ko ikintu gitumye turi hano ari icyiza si byo ra ni icyiza ni ukuba brand ambassador wa Marshall Real Estate ni ugukorana bya hafi na company si byo ku byo nanditse ngewe mpostinga bira nanditse kuri Twitter mbonero nanze kubisiba kugira ngo atazagira kuvuga ngo hangonga iki ndashaka kubikuraho nyuma y'uko ibi byose bibaye batavuga ngo twari turimo duscamming abantu si byo ku bijyanye n'ijambo yabivuze neza ijambo scam to scam hari igihe abantu baryumva mu buryo bwabo ushobora kuvuga ngo you are scamming people wowe ugahita wumva ko mvuze ngo urimo uriba abantu cyangwa urimo uratuburira abantu ariko Marshall yabisobanuye neza ko ushobora kugura ikintu online kuri website runaka barimo kukwereka ifoto cyakugeraho ugasanga ntabwo cyari cyo niba ari akameza wabonaga ari karekare utubona ni kagufi cyane sana bati none se ifoto nabonaga hari kuri website ko itandukanye ni na product ingezeho so ijambo scam kugira ngo ndikoreshe mu byibwe ko narapostinze citara ara replyinga ndongera nibwo ijambo scam ryaje citamaze gusubiza impamvu rero ryaje nkimara gupostinga iriya post
nakiriye message z'umujama niba ndi ntago sindi buvuga izina ryo uri muri leta z'umwe za America arambira ati abo bantu nange nakoranye nabo ariko ntabwo mubanze mutega amatwi mwumve ntabwo baruzuza uburyo twakoranye ntabwo baruzi ibisabwa ndangije mu gusubiza cita nari mfite message anyereka ko n'ikirego cye ngo yamaze ngo kugitambutsa uwo muntu ariko nyuma naje kwerekwa mu byumeneza nyuma maze kwegera company maze kuyisaba imbabazi nayo imaze konsa imbabazi banyereka amakosa bankoreye nange maze kubereka yo nabakoreye banyeretse uburyo bwose bakoranye mu n'uwo mukiriye nza gusanga harimo gushaka kwitunira kuri company nuko nange nari nyituniye hey nabwo ngo resto kuri reality so impamvu ntasabye imbabazi impamvu ntasabye imbabazi nuko byari bitarakemuka sinari nagahawe ikibanza sinari nakagize nakagize brand ambassador bari batarandamo so gose ni kandi turimo gukora ikiganiro twabivuze nose kamera ziri hano zikora twabivugiye kugira ngo bize kugera ku bantu benshi muri bura izi kamera bazisuzuguye izi kamera yazisuzuguye umusaza Yego. Avuga ngo abantu bagufashe nabi bakunenze kubera imyaka. Abo bantu nibo ngiye gusobanurira rero. Ukuntu mwamfashe. Ukuntu mwamfashe. Kiriya gihe mwese kamera nzajya ngenda gutya ukuntu mwamfashe. Na microphone hano zirari ukuntu mwamfashe muhite kumfata. Gikurikiye byararangiye twasabanye imbabazi kandi guca bugufi ugasaba imbabazi ni ikimenyetso kindi cy'urukundo kandi ikimenyetso cy'ubugabo nasabye imbabazi company nabo banyereka amakosa bagize nabo bansaba imbabazi uyu munsi turi mu gikorwa cyiza mureke twishimire igikorwa cyiza kuruta ibibi byatambwe the last one uretse gato dusubize bya agaciro ka contract iyo rero turi mu biganiro mbwirwa ruhame ijana ku ijana y'ibikubiye muri kontra ntabwo bigaragazwa ako kanya ni ukuvuga ko hari details zikurikiraho zishobora gukurikira kuko uyu munsi ntanga urugero niba yago yasinyiye company ku madorari 30,000 ni urugero ndi kuvuga ngiye kuvuga urugero turaba tugiye gukanga wowe nitugushaka uduce nkaho ya nkabe yago yaduciye kandi mutari ku rwego rumwe ibi rero ni ibanga ry'uwasinye na company yamusinyishije icyo gucesinga cloud dutanga tombora y'ikibanza icyo kintu cyo gucesinga cloud mwanyemera kabone icyo gisubize reka mubisubirize rimwe ndaza kumwunganira kubera ko hari amakosa nge nateje kuki mubyirengagiza hari amakosa nge nateje atari buze kwirengagizwa ntaze kwirengagizwa reka dukurikizeho ibibazo bya pundit kandi kugira ngo dukoreshe neza umwanya cyane ko iminota twihaye iyo yarangiye nitumara gusubiza bino bibazo bya pundit cyane ko nabyo ari byinshi harahita hakurikiraho ibiganiro bwite muri bugirane natwe twe twicaye hano muze kutubaza ibyo mutanyuzwe witwa pundit wo ku gihe yabajije ikibazo yago agira ati kuki wishyuje impano kandi warayemerewe icyo wabazaga nicyo gukiza impano ikindi cya kabiri yabajije avuga ngo hari abantu bafashe ibintu nka prank abafana ndetse n'abakurikira imyidagaduro y'u Rwanda abayifashe nk'aho company yakoze prank yo gutwikira indirimbo ya yago cyangwa se na company ubwayo ikabigamije kugira ngo ikoreshe izina risanzwe rizwi ari yago yunguke views cyangwa se indirimbo ye igiraho igera na company igiraho igera ibyo muraza kubisubiza ari n'ikibazo cyabajije company kubera iki Marshall Real Estate yahisemo yago icyo ari we yahaye ikibanza ikibazo cya nyuma cyabajijwe manager yambwiye ko yumva n'ikinyarwanda manager wa yago yabajijwe ese aje muri showbiz cyangwa muri management nk'umu investor cyangwa ni manager ikindi abazwa ese afite management skills zijyanye n'umuziki ubwo kundi sinakugeraho uraza gusubiza reka duhere kuri yago ngewe harya ni impamvu wishyuje impano niba ibi bintu bitarakorewe prank yitwamamaza indirimbo na company yamamaza rero kwishyuza impano nongere nkagarukeho wenda arako ntahe nasobanuye nkuko nibabwiye negereye company turaganira dusaba imbabazi
kubera ko nabwo numvaga nkwiye gusaba imbabazi ngiye na kampani yagombaga gusaba imbabazi kubera ko ari amakosa yari yakoze. Iyo mpano muvuga ko ntagombaga kwishyuza yakorewe press conference haranamamaza haba mu gikorwa cyo kwamamaza. Murabizi ko kwamamaza bihenda. Ubwo bibaye ngoma ko mbabwira utuntu twanteye gukora kari ya gatweet. Siko kugira ngo tubone n'udutitire nkahita mbatamu. Sasa kampani mwibuka ko yaje muri press conference yari ifiteho banner. Kampani yaje mu gitaramo izamuka kuri stage itanga ikibanza. Hari abantu bahise bayizera bavuga ati iyi kampani ni fresh kandi koko ni nabyo bafite abantu bamaze gukorana nabo kandi mu buryo bwiza bahita bayoboka kampani. Sasa nanjye nashyizemo kari akantu kugira ngo kampani yikangemo ariko bavuge bati VP kuki uyu muntu tutamuha ikibanza kubera ko baramamaje kandi kwamamaza birahenda. Imana kandi iranishyuza irishyuza ushobora kugira ariko yanka wamaye warayibaze so kubijyanye no kuvuga ngo twari dusikaminga cyangwa ngo twari tuma dutwikira nabe babwiye nyitangira ntabwo ngira ibintu byo gutwikira imiziki yanjye iyo nza kuba mbigira nari kuba narabikoze n'uyu munsi mba nyibikora ibyo byo mubimenye ntabwo ari ugutwikira indirimbo kandi wenda wanabishobora hari ikindi cyane matujye kwa manager byo yagomba gusubiza hari ikibazo cya Frank ubwo na company iragisobanura ubwo tukira aho ngaho company igisubize muri amasegonda make hari n'ubabaje n'icyatombora niba idahera ku banyamakuru uhereye ku bari hano ikijyanye na Frank twagisubije ko atari Frank buri wese buri muntu afite uburenganzira bwo kwibutsa ku kintu runaka n'uwibutswa nawe afite uburenganzira bwo kwibuka ko bamwibukije agakora ikigomba gukora ibi rero ni umuco ugomba kuturanga twese ibijyanye na tombora hari uwabazaga ngo se kuki dukoresha ibibanza aho gutanga amafaranga dukoresha ibibanza kubera ko ariyo product ducuruza nicyo duheraho ibijyanye rero na tombora kuba yahera mu banyamakuru wabivuze yagize neza natwe twabihaye umugisha buriya turabiha gahunda y'uburyo bizakorwa kugira ngo bigende uko mubyifuza ariko hari ikindi manager ku byo yagiye gusubiza n'ibyo bamubajije nibyo bindi twavugaga ko abantu bose bari hano ni abantu bize ubundi imigabo n'imigambi y'umuntu muri business aba ari politique interieur mu buzima bwe ni politique iyo umubwiye ngo abye expose ni nkaho umubwiye ngo meni banga it's okay ariko yagitse icyo nshaka kubabwira nuko ufite abakozi bagera 200 mu bihugu bitandukanye ndese n'ikimenyimenye neza abakunegesa abakozi banje bose kukomentinga kuri iki kiganiro kujya mu birebe ni ukuvuga icyo nshaka kubabwira ntabwo ari ngombwa ku kintu cyikore ushobora gushaka umuntu ugufasha kandi ntabwo ari ngombwa niba ufite umukozi ukoropa ko kujya gukoropa kumenya gukoropa dufite fandi CBC iri kwapurovinga amafaranga byibuze agejeje 500 by'amadolari kuri iyo production ni ukuvuga production zayago zose zaba ziva Canada urumva rero ntabwo ari ikibazo ngewe ko ngomba kumenya uko bacana kamera hari team ibishinze n'amafaranga agenewe kwishyura abo bantu sawa ikijyanye n'uko washoye mu muziki cyangwa muri njyewe nashoye ubushuti muri yako biba ngombwa kumufasha mu byo numva byose bishobose kuko yago ni Drake w'ejo kuko ndabizi yagisubize shita mwabashije kwitabira ino press conference hari ibiri kubazwa nta kibazo gihari twabizi kizabisubije ahubwo tugiye ababishobora kamanze mbashimire kwanza nago nishoje kamanze mbashimire ko twese twitabiriye nongera kwiexcuse ko hari amasaha twariye kandi bitari ngombwa mumbabarire nk'umuntu wari uri in charge of media I'm sorry nkakate and I'm sorry mwizina rya Masha Real Estate ndetse na Yago kuko I was in charge of this icya gatatu nuko hari abafite kamera zabo ndetse n'amarikoda bifuza kugira ikiganiro runaka bashaka gukorana na buri muntu uri hano bisaba yuko buri muntu wese ashobora kugira ikintu abaza ariko dusohotse hano icya kane ni uko kwa kuntu tuziranyeho kwa kuntu tujya dusinya nizere ko twashyizeho ya nimero nababwiye saa sita ziranageze ubwo biroroshye hanyuma mwakoze cyane Masha Real Estate Yago Conduct good luck
our new manager, you welcome the business, new business of course, Yumuziki. And you match it on PR, of course, our team of Ghana and now we're coming across to Biza. Thank you so much for your coming. Komeze mudushyigikire dufite kandi mu gashya kitwa amashagaga mugasharinge mugakine ku maradio n'amateleviziyo nacyo bitwaye nacyo bitwaye kabisa sante sante dufatanye kabisa The Choice Live.